Summer Voice Battle 2020. My talent, my business. Sponsored by Coffee Sound Music. Oye, yakarute, the shadow. Yakamabwira sitori y'urukundo nk'uburyo nahuje nk'umwiza nkawe ukabura duhuraniwe umukobwa nawe utandukanye nakandi ukabura duhura ukamenya iteka mperekezo ry'umutima wamenye mushagira mucaca urukundo rutagira ukundana nk'umusitari cyanjye niyo kugukunda no kurukundo rumwe rufite ndagutuza resitora wituje kukara byo bimugurije beyipi hora nzagukunda mwereke kuwo ndiwe uzahora wishimye sinarizi yuko nzongera gukunda cyangwa gukundwa ariko wowe wanzanye mu rukundo rumwe rukwiye mayihani wanyeretse urukundo rukwiye wowe nibaze batanyeretse nzagukunda mukunda kaza mwereke njyewe nk'ubundi we kugukunda ni byanjye mayihani dore ni byanjye k'amagambo bakubwira bashaka kunaniza reka bareke nzagukunda mayikarabo bahura bakubwira nkati njyewe ndumwana mu rukundo bareke ibyo bavuga nzakwereka nk'umwanzi ushaka kureba kigiye njyewe nawe twahuye k'amagambo mabwiye my baby yogamajwe kunyubaka my baby nzagukunda mwereke njyewe nzakukunda rumwe rukwiye my baby boy nzagukunda mwereke kubundi we kumva kureke bakubwira amagambo yo kugutanisha njyewe na G-boy ndakarutse muri hip hop y'ubuzima kuri buhunahirije ibintu bibi nakoze hebano nake mu kige none tori sai cyane uri mu mwijima kure cyane yitaraga umwana arira gose na nyina umupya nabijya ashobora kumva narakanwe ndanangira kuva kera ndi muto none tori ndi kurepera inyuma y'amafera amazina twitaga niyo twongozaga twitaga batayiga jeti cyangwa hasana none amarira ndira ni mesh kurucanga amazi ya Nyabarongo n'amazi ya Nyabarongo ndatangushwe no kubona umuntu hanwa arika kanga kanangira umutima uko igihe gishira n'ikibazo nushaho kuguma bitwugarisa bikadutera guhora turira nawe uduhoza imizigo ku mugongo washingamiya haramanika menshi nakibona kuri ubu ubari tugidandaje wakabanya umenye ko ubuzima atarizwo ushaka kumenya ibyago wabaza akadanze niyo mpamvu mvuza ni never again kiyisi tubayemo hiraduhindura hikadushira naho tudakwiye muri isi yacu mbona ararangiye G-boy ku buzima